mvuka papa wanjye afunze. Papa wanjye rero amaze gufungwa, yafunguwe asanga ndaho ngaho, arangije papa aza kugeraho aho ambwira ati ntabwo ngewe nigeze nkubyara, nyoko azakujyana aho yakubyaye. Hari umugabo rero twari duturanye witwa Minani, akavuga ati so ni Minani bazakujyane kwa Minani. Ngo muri icyo gitondo nibwo yakubise ifunga. Hari ninjoro buriya sitasiyo nyinshi zo muri uriya mujyi nazifungiwemo buriya, bakamfungira muri ofisi hari Nyabugogo, akanya gato bakongera bakatujyana i Nyamirambo tukahava. Ninjye wari umukuru w'imbobo hari Nyabugogo, ninjye wari umukuru w'imbobo z'abakobwa, ninjye wari uzihagarariye, namenyaga imbobo yinjiye n'isohotse. Reka ngushimire mukunzi wacu wo Isezerano TV, ngushimire by'umwihariko ufashe umwanya ufunguye ikiganiro ugiye kukireba. Kuri kamera turi kumwe n'umutumirwa, reka tumwakire, turakwakire ku Isezerano TV. Yesu nashimwe. Amazina yanjye nitwa Mutuyimana Jeannette, ndi umumama, ndi Imana n'abantu bayo. Uyu munsi rero mwifuje ko dukorana ikiganiro, nanjye ndabibemereye, murakoze. Urakoze Jeannette kutwemera gukora ikiganiro ugiye kuduha, kirimo ubuhamya bukomeye, ndabizi ngewe ku bwanjye nabwumvishaho n'ubuhamya bukomeye kandi nzi ko buri bwubaka imitima y'abantu benshi. Ariko reka mbere yuko dutangira tubanze dusenga. Turagize Imana. Turagushimye mwami w'amahoro, tugushimiye kuri umukunzi wacu mwiza, tugushimiye kuri data wa twese. Mwami Imana, tugushimiye ko wabanye natwe ukarinda imitima yacu, ndetse uyu mwanya Kristo mwiza twongeye guhura n'aba bakozi bawe. Nyemerera data wa twese ikiganiro tugiye gukorana ntaba ari twebwe, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Nyemerera mwuka wera w'Imana ahagararane natwe, kandi unyemerere data wa twese utindane natwe. Nyemerera rero ibi byose niyo wabitunyujijemo, tugushimiye ko wabiturinze, ndetse data twese ugahagararana natwe, ndetse abantu bagiye kumva ubuhamya imitima yabo mwami Imana nyiringabo yagukira cyane kubwumva, ndetse kandi imitima ya benshi yarinaniwe yihebye, ubu buhamya buyihumurize. Urakoze kuri data wa twese mwiza, urakoze kutubereye Imana mu izina rya Yesu, amen. Wenda ntaratangira ikiganiro, ubundi Jeannette asengera hagana he? Jeannette ngewe nsengera muri ADPR ku Isumo. Jeannette rero nari maze kubwira abantu ko ufite ubuhamya bukomeye. Ubundi Jeannette ni muntu ki? Yavutse ryari, yavuka he? Jeannette yavutse mwaka w'1995, avuka i Nyamagabe, aho bita mu Gasarenda. Jeannette rero ukuntu navutse mu bana 9, ariko nisanga turiho turi 5. Hanyuma rero muri abo bana 5 nanjye naje kubabamo, mvuka papa wanjye afunze. Papa wanjye rero amaze gufungwa, yafunguwe asanga ndaho ngaho, ariko uko ababyeyi bambwiye yuko navutse, papa wanjye yafunzwe mfite amezi 3 mu nda, aragenda arafungwa. Hanyuma nza kuvuka, mvutse bakajya bamushyira kuri gereza akambona, ariko amajije kumbona aranyishimira, nkajya ngenda rwose akanterura, nanjye nkanezerwa nk'umwana, nkumva ko ababyeyi banjye banshyiriye papa wanjye. Ubwo mpageze papa wanjye arakanyishimira, nanjye nkanezerwa, n'ukuri nkumva ni umubyeyi wanjye. Igihe kimwe rero papa wanjye aza gufungurwa. Papa wanjye yafunguwe asanga niga mu mwaka wa mbere primaire. Ngo ufite imyaka nk'ingana? Nari mfite imyaka 8. Papa wanjye rero amaze gufungurwa mfite iyo myaka 8, asanga niga mu wa mbere primaire. Amaze
maze gusanga niga mu wa mbere pirimeri arankunda nk'umwana, nkunda hagahe gatoya nyine, ni ukuvuga ngo nacyo yampaye keya y'agahe gatoya kahwanye wenda se nk'amezi 5. Ndi mu bandi mbona nta kibazo, nishimiye ko papa wanjye navutse ntamubona, ariko noneho papa wanjye nkaba mubonye akabaje. Ubwo rero haje kuzamo akantu nk'ababyeyi, papa wanjye nkajya mbona arahinduka, ariko nari umwana nyine, ubwo akambwira ati sinakubyaye. Ariko hagati y'ibyo byose hari karande ngo ijya yoma ku bana. Ubwo ngubwo papa akambwira ngo sinakubyaye, narangiza ngera igihe njya ku ishuri. Maze igihe ubwo yasanze nyine ibyo nababwiye niga mu wa mbere. Majije kuba niga mu wa mbere ndakomeza ndiga, arangije papa aza kugeraho aho ambwira ati ntabwo ngewe nigeze nkubyara, nyoko azakujyana aho yakubyaye. Papa agakomeza atota cyane, mama ati uzajyana uyu mwana aho wamubyaye, uyu mwana sinjye wamubyaye, uyu mwana si uwanjye. Mama tese kuba nsigiye inda afite amezi 3 mu nda, ati gute uyu mwana atari we wamubyaye. Papa ati nta, ati iso ni Minani. Hari umugabo rero twari duturanye witwa Minani, akavuga ati iso ni Minani, bazakujyane kwa Minani. Ubwo ngubwo birakomeza. Noneho nkajya mva ku ishuri mvuye kwiga, icyo gihe nigaga mu wa mbere, papa wanjye akandeba ijisho ribi, papa wanjye aragenda aranyanga, papa wanjye akamfata nk'abandi, ntamfate nk'abandi bana, akamfata nabi cyane bikomeye, nanjye nkagira umubabaro. Naje kugera igihe rero kwiga mbona binaniye, bitewe n'ubuzima mbayemo, nkava kwiga ntibampa ibiryo, bakaturutisha abandi bana, ababyeyi banakicara bakavuga ati wanjye abana banjye nuya, ati mwebwe ntimuri abana banjye. Ubwo nane mfite musaza wanjye dukurikirana, bakavuga ati wowe ntabwo uri umwana wanjye nuri, ati abana banjye niba ari, ati mwebwe, ati simbizi, ati ntabwo muri abana banjye. Ibyo ngibyo nza kubyumva, ariko musaza wanjye we nawe aza kugira ahantu ajya kwibera, ariko nge nguma muri ubwo buzima. Maze kuguma muri ubwo buzima rero, uvuga ngo ntago ari we wenyine papa wayanze, hari n'abandi yanze. No, hari umuntu musaza wanjye nawe yanze, ariko yahise yigendera kwibera ahandi hantu. Hari ahantu yahise yigira kwibera. Nanjye rero nsigara muri urwo ruko, ariko ndusigaramo ntarusigayemo, kuko najya mva ku ishuri nkitahira nko mu giti cy'avoka. Ubwo nawe hari umwana wo kwa mukuru wa papa nawe w'umukobwa bari baranze. Igihe kimwe tuza kurarana ahantu mu giti cy'avoka hejuru, urumva ni nka karandi yari yarokamye umuryango. Turaranye ahantu mu giti cy'avoka, umwe aryama ku ishami rireba iburyo, undi aryama ku rindi rireba iry'ibumoso. Noneho turangije, ndangije ndyamye kuri iryo shami, mbona ngiye guhanuka hasi. Mbonye ngiye guhanuka hasi, mpita mukomanga ntindaguye. Mu gihe ngiye kuruka ngo tujye kuryama ahantu mu mukingo, wenda kugira ngo tudahanuka, mpita mbona imbwa nyinshi ziryamye hasi. Izo mbwa zimbona ziryamye hasi, zihita zimuka zose nk'izigiye kuturya. Ubwoba buranyica, uwo mukuru wanjye nawe kwa data wacu nawe ubwoba buramwica, ko twari twaranye muri icyo giti cy'avoka. Ariko Imana isa kuturindira aho ngaho, dukomeza muri icyo giti, kuko tukomeje izo mbwa zari kuturya. Papa yumvise izo mbwa zimoka, aza kubyuka aza kureba. Amaze kuza kureba izo mbwa, asanga ni twebwe zirimo zimokera hejuru mu biti. Ubwo agisanga ari izo mbwa rero ziri kumoka, papa aravuga ati ngaho manuka, nutamanuka ndakwicira muri icyo giti. Nanjye igihe turamanuka, tumashije kumanuka, papa wanjye yahise afata ikintu cy'ifuna kinkubita mu umugongo ngenda wunamye cyane, mpagira ububabare bukomeye. Noneho maze kwagira ububabare ahantu umutima wanjye. Ngo muri icyo gitondo nibwo yakubisa ifuna. Hari ninjoro, imbwa zaramutse nyine, arabyuka agira ngo nabantu baje kwiba inka. Arangije arabyuka, abyutse areba aho imbwa ziri, imbwa ubwo zarimo zidusirisimbaho kuri icyo giti. Arebyemo hejuru asanga nitwe turimo, aravuga ati noneho ndakwica. Amaze kumbwira ati rero noneho ndakwica, turamanuka. Manutse nibwo yankubise ifuni mu mugongo, abaturage benshi barabizi bo baho mvuka.
ndagenda nkajya ngenda nububa, dutuye ahantu ku muhanda rero iwacu ahantu navukiye, abantu bakancaho tese wa mwana wabaye iki, nti papa wankubise ifuni mu mugongo, yakumva mbibwiye abantu rero nabwo akavuga ati noneho nzakwica nzakurangiza. Icyo gihe rero naje kugira umubabaro mwinshi, ndangije ntekereza kuzabahunga nkigendera. Nari umwana mutoya, urumva ko ndi mu myaka 8, ngeze mu myaka 8 ndi gusatira 9, ndi mu satira imyaka 9. Narabyutse mu gitondo, nari nambaye agakabutura kagera mu mavi, amabere nari ntarapfundura amabere, noneho ndangije hejuru nta gapira nari nambaye, agapira yari yakankuyemo yakajyanye. Noneho ndangije ndagenda mu gitondo, sinzi amahirwe nagize, ni nk'amahirwe nsanga igitenge mama yanitse ku rugo, mpita ngikurura. Ndangije kugikurura mpita nkizirika mu izosi, maze kukizirika mu izosi ndavuga nti ndigendeye. Ndangije nkomeza umuhanda, mvuga nti ngiye Kigali, ariko Kigali ntago nari mpazi, nta n'umuntu wari uhazi, nta n'umuntu nari mpazi waho. Numvaga ko intumbero yanjye ari Kigali, kuko Kigali hajyaga haba muri umuna wa mama, ariko nkumva nawe ntituzabonana, ariko nkumva ngiye nigiriye Kigali. Ubwo rero ndangije kuvuga ngo nigiriye Kigali, mbona ngeze ahantu iwacu bita ku Kigeme, mbona hafi y'inkambi, mbona imodoka ipakiye amakara nayo yananiwe igenda gakeya. Niho mpita niga gupanda, ndafata nti ubwenge bwo gupanda ntako nzagera Kigali. Mfata ndapanda imodoka, ndaza ngera ahantu bita ku Karambi. Ngeze ku Karambi mpagera amaboko yenda gucikaho nananiwe, mvuyemo ndagenda mbeshya umuntu, ko nari maze kugira n'inzara nyinshi. Ndamubwira nti rero nta babyeyi ngira, ababyeyi banjye bapfuye kera simbazi, navutse ntabo mbona, none wamfashije ko nturutse aha n'aha ukampa ibiryo. Umubyeyi rero yampaye ibiryo ndarya. Ndangije arambaza ati se abantu b'umuryango w'iwanyu kuki batagufashije? Ndavuga nti n'ubu nibo banzengereje, dore ngiye n'amaguru. Ati se uri kujya? Ndamubwira nti ngiye ngiye Kigali. Ati ngwino ngufate. Ntiwoya ndakomeje Kigali. Yampaye ibiryo ndabyibuka rwose, ampereza n'igikoma kishyira mu gacupa, ati nugera hari imbere ugasonza kizakubera impamba. Ndakomeza nanjye ndagenda, ndongera mbona undi muntu wari upakiye ibisheke utwaye imodokari, nawe amarifti aranzana angeza ahantu bita Bandaguri. Ntabwo nari mpazi, ariko ubwo uragenda ubaza ukamenya ahantu uri. Ndangije ahantu naho narahabaye cyane, mba hanze. Narabanje umuntu w'umubyeyi aramfata ngo njye muragirira ihene, ampemba amafaranga 900 ku kwezi. Ubwo arangije kumwe ngo mpemba 900, ariko numva ntibimfasheho kuba yampemba amafaranga 900. Ndangije mu mama nawe narabyutse mu gitondo, ndamubwira nti ndigendeye. Arambwira ati se kugiye n'ukwezi kwe kudashize ngo guhemba amafaranga ya 900. Ndamubwira nti oya ndigendeye. Gwara wamaze igihe kingana iki? Nta kwezi nari mpamaze nk'ibyumweru nka 2. Ndangije ndongera nifatira wa muhanda ndaza. None se ho niki cyaha kuvanye mu byukuri? Ikintu cyahamvanye nese ni nka rwaruzerero, kuko ntabwo yanamfataga nabi, ni nka rwaruzerero nyine yakarande abantu bajye batubwira. Ubwo ndangije ndamusezera, ariko nabwo yajyaga akunda gutongana n'umugabo we, nawe nkabona bagiye kwicana, ariko nako kajemo no kukatuma ngire n'ubwoba bwo kuhaba. Ndangije mpita ntigendera nkurikira umuhanda. Maze gukurikira umuhanda ndaza ngera i Muhanga. Naragenze ngera i Muhanga, ndabaza i Muhanga ndahaba, ariko i Muhanga nanahabaye nsa nk'uhagirira ubuzima bwiza, nubwo natahaga muri rigori yawo. Ubwo ndangije kuba nahaba aho ngaho i Muhanga. Nose nk'umunsi wa mbere ugera i Muhanga byari bimeze bite ko nta muntu wari uhazi, wabayeho gute? Ego murakoze. Nkigera i Muhanga nta muntu nari mpazi. Nahasanze abakobwa 2 bari bacuruje ibintu by'amakatini. Ubwo ndangije barambaza ati se urimo urajya he? Ndangije ndababwira nti ngewe ndimo ndajya Kigali, atuturutse. Ndababwira, barambaza ati se ubwo ntiwashonje? Ndababwira nti nukuri nashonje. Baranjyana bampa ibiryo ndarya, ariko ndangije numva nananariwe aho ngaho, mbicara iruhande buriro. Ariko ubwo bwije ngira ngo nabura baranjyana iwabo bangirira impuhwe.
icyo gihe nabo bangiriye impuhwe zo kungaburira ariko ntibangiriye impuhwe zo kuncumbikira. Abo bakobwa barambwete se twe turatashye burishe ko bwije wowe urajya he? Ndababwira nti rero nta kibazo mureke mbe nibereye hano, ariko nari namaze kubona ahantu rigori nini cyane, ikiraro cyari gitindishije ibiti ndi bwiryamiremo. Icyo gihe nta n'imvura yari yaguye. Buriya ubuzima ubamo bukwigisha ubwenge. Wari kumbaza ibintu nkagusubiza ndi umuntu mukuru ariko nari umwana. Noneho ndagenda muri icyo gihe ndagenda niryamiramo mbona nta kintu mbaye. Mu gitondo ndabyuka nirukanka mu isoko ry'Imuhanga ndaryirukanka cyane, ariko nkajya ngenda mbonamo n'utwo kurya. Nkajya ngenda nkirirwa nicaranye n'umukecuru gutyo ucuruje, akabaza ati ruwahe nduwahe, nkabona impereje nka 200 yo kuntunga akambeshaho. Nkongera nkitahira muri cya kiraro. Bwakeye 2-3 mba niza ubwenge bwo gusyaga ibintu. Nanjye za modoka zapakurura ibivoka n'ibiki nkegeranya nkajyana nanayigira nyino ivoka nkayibira nkasha nkariya nkaza kuzicuruza abantu kuri makeya haribona uturi buntunge. Noneho rimwe naza ibintu byambereye ibiryo bikaribu bukantunga, rero ndi Muhanga cyane nibyo mba numva nshaka gutinda ko umuntu abaho n'abarika kabaho. Najyaga mfata voka bapaguraga mu modoka zahiye bari kumena aho ngaho, narangiza ngafata na ya mashu hari bashyira nka hari ababyatemaguritse unaba bapakiriyeho ukuntu, noneho nkafata ividi nkahonda ya mashu, noneho narangiza kuyahonda ngahita mfata bya bivoka nasaga nkanashishuye byose, ngahita mfata nkabivuguta bizavoka zigahita zihisha ya mashu nkayarya. Hari igihe nabaga nasyaza nagurishije ngahita nabonye nka senkani 100, namara kurya bya bintu navuguse nyine binameze nabi, ngahita njyagura igikoma cya senkani karenza kuri bya biryo, nkumva ko ubuzima bukomeje, nkumva ndishimye nguwe neza muri ngewe, nkumva ubuzima burakomeje. Narahabaye igihe kirekire cyane. Abaye nk'igihe kingana gute? Nahabaye amezi 3 Imuhanga muri rwo, nahabaye amezi 3 ariho ndi imbobo yaho. Ikintu rero cyaje kunkura Imuhanga, imvura yaje kugwa ari nyinshi ndi muri iyo rigori. Naryamye ninjoro nari niwe ntambagira ahantu kure cyane, nza nananiwe mvuye mu misozi niryamira muri iyo rigori nananiwe. Ngiye kumva numva imvura nyinshi iraguye, iragwa amazi aza ari menshi cyane, arankukumukana ahita na muri cya kinogo. Antaye muri cya kinogo mbona ndi mesha mara kukumukanayo, mbona ngiye guhereramo umwuka, mbona umuzi washibutse muri icyo giti cyangwa muri icyo kinogo, ndawufata ndawukomeza umuzumbera inkingi yo kugira ngo nzamuke ngere hejuru. Ndangije mbona urupfu rw'ayo mazi narwo nducitse gutyo, ndangije mbamvuye muri ayo mazi magara munsi y'igiti, ndanyagirwa imvura nyinshi iza kunyagira. Imaze kuza kunyagira ndabyuka mu gitondo natitiye, numva ubuzima bunsize, numva mu nda nakonje, ndavuga nti ngiye kuryama muri iyi kaburimbo kuko yashyushye shobora kuri bushyushye mu nda. Ndagenda ndyama ahantu kuri kaburimbo. Noneho abantu ba polisi bo mu muhanda yarahagaze mu muhanda, aturuka nko hirya aza nsatira, arambaza ati kubera iki uryamye mu muhanda ntabwo uri kubona imodoka? Atuzi ko hari nk'imodoka ya depasi indi igahita ikwica, nubwo ubona uryamye ku ruhande hari nk'imodoka kuri depasi igahita ikwica. Ndavuga ntubona yanyishe ko nubundi ubuzima nubundi n'abambyaye bakantwita amezi 9 bamaze kunyanga, ntibashatse nubundi nakwipfira ko numvaga nta bundi buzima. Arambwira ati rero wikihebura cyari n'umwana mutoya, turabura kwiheba nkatwe tugize imyaka za 32, none wowe uracyari umwana uhebye gutyo. Arambaza ati se urimo urajya hehe? Ndamugana nge nigiriye Kigali. Ati usanze yondi? Ndamugana Kigali nta muntu usanzeyo, ariko numva ko Kigali ari ahantu heza birira n'umuceri, ntibanagira n'abantu beza haba n'abakire, ntiningero sinzabura umukire umfata. Naje rero aza kundekura amafaranga 300. Amafaranga 300 ndabyibuka. Umupolisi? Yego, uwo mupolisi arangije arambwira ati ngaho genda ugira urugendo rwiza. Ngeze hirya ndongera ndagaruka ngira gatima, ndamubaza ntese ubu muri za modoka zanyu ntaye wansabira rifuti? Arambwira ati waya, ati nta modoka, ati nta niyo nziri iri buce hano, ati ngo nyigusabire rifuti, tariko genda ntago uzabura umuntu guhari rifuti. Ndakomeza ndagenda ndangije kubera izuba ryinshi byavaga muri iyo kaburembo, ibirenge biragenda bigeraho bibyimba, ibirenge birabyimba. Noneho mu birenge ukajya agira ngo nubushye, nakandagira ukabona yuko ari nk'amazi agiye guturikira mu birenge kubera ko byari byarabyimbye cyane.
mbese ugira ngo ni nka bwake narwaye ibirenge birabyimba. Ariko ndakomeza ndagenda, nageze rero ahantu bita ngo ni ku Kamonyi. Ngeze ahantu bita ku Kamonyi ndabaza ariko ubu ngubu harabura igihe kingana iki ngo mbe nasatira nigerera i Kigali. Umugabo wari uhari ashoreye ihene ebyiri arambaza ati ese ugiye i Kigali gukora iki, niho iwanyu? Ndamubwira ariko wimbaza menshi, mbwira nimba uhazi, urahazi cyangwa ntahuzi, harabura igihe kingana iki ngo nigerere i Kigali. Arangije umugabo aransubiza arambwira ati rero ati dore wanananiwe, ndabona n'ibirenge umeze nabi, waje nkajya kukujyana mu rugo nkagucumbikira ugasanga yo madamu n'abana ko mu gitondo wenda ntabura umuntu nkwakira rifite ko abashoferi benshi tuziranye. Nanjye rero icyo gihe kubera n'umunaniro nari ifite n'inzara nahise mvuga nti wenda buriya yaba nyijyaniye wenda nkajya no kwiboneraho yo ibiryo nkirira. Ndangije umugabo ndamukurikira koko turagenda, noneho mpageze nawe nsanga nta mudamu agira, nsanga nta n'abana agira, nsanga ahantu haba ari ibana. Majije kuhagera wa mugabo arambwira ati yewe ati ngwino uryame. Ndamubwira ntese ntiwambeshye yuko ufite umudamu n'abana, atari ko ngwino uryame wakagoryiwe, ati ntukazane ubwo bugoryi bumeze gutyo, ati washe ukaryama cyangwa ukabyihorera. Ndamubwira nti nase urashaka no kunyica, ubwo mbabyibutse byose. Arambwira ati oya, ati ntabwo ndi bukwice. Ndamubwira ni yewe nti nimba ari ibyo ngibyo ntireka nongera nifatira umuhanda nigendere, kanongera nifatira umuhanda nigendere, ni kuko ibyo twasezeranye ndumva utabikoze. Icyo gihe yari amaze kuba atetse kawunga, ambwira ngo umudamu n'abana ngo bagiye ngo bakoze urugendo rukomeye cyane, ngo baragera mu rugo nka saa moya, ngo reka nteke kawunga ngo nkarange n'ibishyimbo barasanga bihiye. Ubwo rero nza kubyemera gutyo ndarindira, nibwo kumbwira rero ati ngwino turyame. Ndamubwira nti ntago ndyama, ati kandi wakagoryiwe, ati ubundi ubwenge ugira urabuzi, ati ubundi wowe uri akantu ugira ubwenge. Ndamubwira nti ntacyo, ndavuga nti ariko nanone bitewe na bwa buzima bw'ukuntu n'ubundi mbayeho, ntaho kugira ngo nanyice n'ubundi igihe kitageze, ntireka nemere ndyame. Ndagenda rero ndaryama, ariko ndyama mfite ubwoba bwinshi yuko ari bunyice. Noneho arangije bigeze ninjoro arambwira ati nikose, ati ubundi harya wavuye he? Ndahamubwira ati niho wavuye, ati si wanyu bitwa abandi. Ndabamubwira, arangije arambwira ati yewe ati rero ati ugiye kuba umugore wanjye. Ndamubwira nti ndi umwana, nti ngewe ndi umwana. Ati umwana se bivuga iki? Ati nzakurera, ati kuba igicucu gutyo. Arangije abona ntangiye kurira bankubise urushyi. Ndangije mba ntangiye gusakuza. Umumama wari uri aho ngaho ari koga, aho ngaho hari ahantu mu rutoki rwinshi, ariko aturanye n'undi muntu umuturanyi we niho harimo urutoki rwinshi. Arangije aravuze ati se, ati noneho aho ngaho baramuhamagaye, ati mbese Vena, ati noneho aho ngaho se, ati ko numva umuntu atatse. Ndasohoka mutanga imbere ngewe. Wa mugabo aranga ati aturasohotse, ati guma mu nzu ntacyo nongera kugutwara. Ndasohoka ntekerereza wa mudamu ko byari bigenze, arancumbikira. Amaze kuncumbikira mu gitondo cya kare, mba ndabyutse ndongeye nikomereje i Kigali. Ubwo rero nageze i Kigali, ntabwo ni ukuvuga ngo nkigera uwo munsi icyo gihe nkiva aho hantu naraye nge none nsatira i Kigali ngezeyo. Ndangije ngera kuri Nyabarongo, maze Nyabarongo ntusi niyo Nyabarongo bavuga. Mbaza umuntu nawe arambwa ati ni Nyabarongo. Ndavuga ntari kubundi ubuzima no buhe koko, n'ubuzima ngiye kwiyahura, nta kundi kuntu biri bugende. Ubwo rero nubwo ndabona ubuzima bunsize kandi bunacanze, ngiye kwiyahura pe. Umutima ntiwanyemerera kwiyahura guhita niyahura, ahubwo ndakomeza. Mutima urambwira ati komeza imbere. Ndakomeza imbere, mba ngeze imbere ngo ku giti cy'inyoni mbaza umuntu ntese i Kigali ngiye kuhagera, ati rwose i Kigali wahageze? Ati komeza imbere aho ngaho Kigali wayigezemo, ati urabuyibonye? Ntiye Kigali ndabanyibonye. Atigo noneho ngeze i Kigali mpita nishima, nongera mitangaruramo ibindi byiringiro byo kuba noneho ngeze i Kigali. Ngeze i Kigali nahageze nzi ko ngiye kwakirwa n'abantu, nkirira ngahaga, nkabona n'umuntu wenda undera akanashyira mu ishuri.
ariko mpageze siko byagenze, ibyo twibwira siko bijya bigenda. Narahageze nahageze nko mu masaha 12 za nimugoroba, butangira kwira, ntangira kurebuzwa, mbura kuntu mpagarara, ubwo butangira kunyica, nta kintu nambaye igipira kibo kugera ku birenge, ntabwo mbona sinzi ukuntu bigenze, mbona umwijima uraje. Ndangije mbona imodoka ya gisirikare iraje, mbonye imodoka ya gisirikare ije impagarara iruhande, impagaze iruhande numva umutima urandiye, umaze kundya barambaza urava aho urajyahe, ndababwira nyine, ariko mbabwira n'ubwoba bwinshi, n'ababyeyi banjye barapfuye barashize, ntago mbazi, barapfuye, ni nanjye navutse ntabazi. Ariko nibyo nakubwiye, gutinda mu kigeragezo bituma uhemuka, ntabwo bari barapfuye ahubwo bari bariho, byose byaterwaga n'ubuzima. Ubwo ya modoka yahise impakira iranjyana Brigade Kicukiro, ndagenda nibera aho ngaho muri gereza yaho, ariko narahageze rwose banyifatira neza, bakajya banyihera ku ibyo biryo nkirira, bakanyihera umuceri nkirira, n'igikoma cyabo nkumva ko ubuzima nabushyikiriye. Numvaga ari bwo buzima bwiza, kuko aho nari ntekereje aho navuye, ntekereje uburyo nahavuye, ntekereje n'ubu biryo ndi kwirira, n'uko mbayeho, naniryamira ngasinzira nta nkoni bankubita ntaki, nkumva mbayeho neza cyane, nkumva n'ubuzima bwiza rwose mbayemo. Igihe rero cyaje kugera hashize umwaka hafi n'amezi 7 nibera muri iyo gereza ya Kicukiro Brigade. Ngo wafunzwe umwaka n'amezi 7, kuri iyo myaka hafi 10 niho narindi, niho niberaga muri iyo gereza. Ubwo ndangije baza kugira polisi umukobwa aza kumbaza atari ko ubundi wavuye cye bimeze bite, ko njya nkubona amaha ngaho mu kigo bimeze biti. Ndamubwira ariko burya Imana igira ukuntu itanga abantu bakakurera. Ndamubwira nti rero byagenze gutya na gutya, ati ubusuzemera gutaha. Ndamubwira nti ngewe nzataha. Arambwira ati buretse ntacyo uzataha. Polisi yagarutse mu gitondo ku kazi, anzanira imyenda, anzanira n'udukweto, nto bodaboda zari zicyaduka. Ndangije nditahira. Arambwira ati imodoka ijya kugutwara. Barantwara, ntwarwa na polisi b'abana beza rwose, bagenda banganiriza bambwira ati nukuri umuntu uzongera kukuvuga iwanyu, ati tuzamuhana, ati turasiga tubwiye leta, ati rwose tuzamuhana. Nanjye ndabyubahiriza, ndabyemera. Ariko ngenda ntekereza ababyeyi bambyaye bagatuma ncikiriza ishuri sinige, bagatuma ndinda mva Nyamagabe mu Gasarenda n'amaguru nkaba nzi Kigali, narababaye bingana burya. Ubu ngubu banjyanye hehe? Tugeze i Nyanza kwa Haji. Wenda nabo muri kino kiganiro hari benshi bazanyumva, koko bazanyumva cyangwa se bakanambona. Tugeze i Nyanza barambwira bati reka tugiyemo hano, turaje se tuze tukuzanira ibiryo. Nanjye ndangije nicara muri ya modoka yabo, ariko bakimara kuvamo ndongera ndibaza, ndavuga nti ahantu ngiye koko ni hehe, ni hantu ki, ahantu ngiye hameze hate, n'ukuntu nahavuye mbabaye mfite agahinda n'intimba. Ubwo rero ndangije simbuka ya modoka na ya myenda banguriye, nyita muri ya modoka ndayisimbuka, ndangije ndabacika, ndangije nigarukira i Kigali. I Kigali rero ntabwo nahise mpagera, nabwo naraye nzira nka 2 kugira ngo nongere ninjire mu mujyi wa Kigali. Ndavuga nti noneho Kigali ubu ngubu nzayibamo, noneho ubu ngubu ngiye i Kigali, nimpagera ndahita ngenda mbaririza ahantu nakibonera akazi ko mu rugo, nindangiza nkiberemo. Ndangije uko nabitekerezaga ko nabona umuntu mfata nkamutwibanira cyangwa se nkibonera akazi ko mu rugo, siko byagenze. Ahubwo byaraje nkigera ya Kigali nanone, aho kugira ngo nakirwe n'undi muntu nkuko nabitekerezaga cyangwa umutima wanjye wabyibwiraga, mpita nakirwa n'indi modoka ya polisi, banjyana Igikondo mbayo. Ngo bahise bagufata utaranahararana nijoro na rimwe? Nabwo bahise bamfata, nabwo nigira Igikondo, nyine bamfashe nk'imbobo, kwa n'abandi bana bari bafashe nabo. Ndangije nigira Igikondo ndagenda ndahaba,
naho numva ko nta kibazo ndahibera nyine ubuzima bwose nabagamo narabwakiraga kuko nabonaga nta yindi mpinduka, ko nabonaga nta kundi kuntu byagenda, kuko nabonaga nta yandi mahitamo mfite yo kubaho, nyine narabwakiraga. Igikondo baba igihe kirekire, maze kuba igihe kirekire rero baza kundekura, baza kuturekura n'abandi bana. Habaye igihe kingana gute? Igikondo nahabaye hafi umwaka n'amezi 8 niberamo. Uvuga ngo Kicukiro rero habaye umwaka n'amezi 7, none Gikondo habaye umwaka n'amezi 8. Narahatinze kuko Igikondo mpaba nahavuye umubiri wanjye usa na sima, utambona, utareba isura, mbese ubona ndi nk'akabobo kakayuguta, utapfa kumenya ubwoko bwako, mbese naracanganyukiye, ubona ndi nk'akana nyine, mbese katuzuye mu mutwe, ubona nafite nk'akabazo ko mu mutwe. Ndangije rero nza baza kuturekura nizira muri gare. Hariya muri gare narahabaye Nyabugogo, ndi imbobo yaho, rwose bafunga buri munsi. Buriya sitasiyo nyinshi zo muri uriya mujyi nazifungiwemo buriya, ni ukuri nazibayemo cyane, bakamfungira muri ofisi hariya Nyabugogo, akanya gato bakongera bakatujyana i Nyamirambo tukahava. Ariko nyine ryari ishuri nigaga mariho mba, ariko ariho nirarira. Ninjye wari umukuru w'imbobo hariya Nyabugogo, ninjye wari umukuru w'imbobo z'abakobwa, ninjye wari uzihagarariye. Namenyaga imbobo yinjiye n'isohotse nkazimenya. Rero ubwisohotse igihe haheze, ubwituvuyemo tukayibura, yabaga ituvuyemo igiye ntitumenye uko ubwo nyine yabaga nta igihari tutakibona. Shoko yarabaga yaragiye gushakisha kubaho mu wundi mujyi cyangwa se mu yandi makaritsiye, ariko itakirara hara muri gare Nyabugogo. Noneho rero nkahita menya nindishe kuvuga ngo hariya habamo abantu burya bayishi batandukanye, abadamu baba batwite bakabura ubundi buzima bwaho kujya kuba, akemera akaza akabamo hariya muri ragari. Abakobwa benshi ugasanga babamo hariya mu magare, ugasanga n'ubenshi baranazunguza, ariko bakabatagira aho bataba muri ragari abamo hariya. Nkagomba kumenya rero n'icyo ugenda amenyaga, ukabumubona ku manywa ari gucuruza, wenda azunguza bya bintu by'amasaha n'ubuntu bw'ubuki bacuruza, ariko ntaho gutahagira, ugasanga mama aho muri gare. Icyo gihe rero namenyaga ni urayemo kandi akanasorera. Icyo gihe yaranasoreraga. Yagusoreraga ikizo? Yagombaga kunsorera kuko nimba yaransangaga ku iseta, kandi narabaga aho ngaho n'izindi mbobo, yagombaga kubanza akamereza amafaranga y'umusoro. Si yabaga asanze ku iseta, yabaga ariho ansanze. Ubwo yaguhaga nkangahe? Ari igihe nyine byategwaga n'uko ameze. Yabaga afite igitenge cyiza narakimutwaraga, yarakimwakaga, cyangwa se njyewe atakima ubwira imbobo ati uriya muhitemo mucamo hano kandi bigakunda. Twahamuca bigakunda, cyangwa se yaba aryamye agatotsi kamufashe tukamwaka icyo gitenge tukakimwambura tukagitwara tukakijyana tukabimwaka byose. Mu gitondo cyangwa se twamusanga ari gucuruza, akajya kubona akabona imbobo zirabimushikuje. Icyo gihe yarigiye yaturegaga, bikaba ngombwa ko bari bumfate nyine bakangira nk'igikondo kuri wabo, ariko nkongera nkagaruka, kongera bakandekura nkaza. Icyo gihe mbese umwana w'imbobo wazaga atwinjiriye yagombaga kuba amara icyumweru asyaga kandi akadusorera bihagije kugira ngo tumwakire mu mbobo. Tukamwakira ndetse bakamubwira ati rero kugira ngo wowe winjire ugaragara umubare w'abantu binjiye muri gare, urabanza ugenda uce kuri Nkecuru, niwe mukuru wacu. Nitwaga Nkecuru muri gare yewe niwe. Bakansanga nk'ahantu nabaga ndi, njye nakundaga kwiyabonesha cyane ku bakire. Nkajya nkara mu mujyi ku bakire, nkagenda nkajya nanabasetsa, ariko nyine ari imico kugira ngo nibonere ibyo ndya. Nkanabasetsa abakirara mu mujyi, hari abacuruza za moteri, nkabasetsa nkabona nyikubitiye senyisa. Ese wakomeje kuvuga gusyaga, ubundi gusyaga ni iki? Gusyaga ni nka kwa kundi nyine ugenda ukifatira za nyanya ukubona nk'imodoka iri gupakurura, agahita turunyanya ugahita urushyiramo ahangaho ka mu gafuka uri gusyagiramo nyine, nibyo bita gusyaga. Ugahita ushyiramo nyine, ubwo nibyo bita gusyaga mbese. Ibyo bita gusyaga
ugafata imyembe ibiki byose warangiza ukabigurishiriza ahantu hamwe nk'imvange ibitunguru inyanya za pavuro byose ukabigurishiriza hamwe bakaguha 200 300 ko byitwaga ko wasyaze nyine wasyaze noneho rero ibyo yasyaze cyangwa se bambuye nk'umugore ideye y'inyanya yuzuye bagombaga kuyingezaho nkayireba bakajya kuyigurisha bakanzanira amafaranga bayigurishije none nahise nkanayabagabanya ngewe